Umujyanama mukuru wa perezida. Ah, wapi wana, ujya ureka kumama. Abamamyi dore barateye mw'iyi minsi. Kose biba ahubwo nyine ni umuntu wari wampaye pase ku cyana cya perezida nyine, eh? Yambwiye ngo ni uwa perezida, niba ari uwa perezida w'amagare nta simbizi. Aha nuko bigenje ngo abantu bo mu bakene ntituzatereta ibyana byo mu bakire da. Nze ndaje mwereke. Ayaya, umunsi niyemeje gutereta umwana wa perezida, mwana wa perezida. Eee, nze ndaje muhamagare, kamanze nitemo. Abakire babayeho neza, baragahambirwa pe. Eee, kamuhamagare, kamuhamagare umwana wa perezida sha. Gusa ni ibiki bigize nimero ze ntazihize mpaka. Eee, bakiri kwanga kuyifata se kandi icyo gahambirwa? Eh? Eh, kumva ayifata. Eh, aro. Eh, eh? Kuri kubona nimero utayizi? Eh, ngo nyine ni nshyashya nyine nanjye. Eh, ni umuntu wari wampaye nimero yawe ngo muhamagare. Maze ko nari nshaka atari we uri kuyitabara, ubwo bimeze ute? Eh, hajya ni muri perezidansi? Eh, sika nari mbyibagiwe we, nari mbyibagiwe. Noze ubwo ndi kuvugana nawe. Ni umujyanama mukuru wa perezida. Ah, wapi wana, ujya ureka kumama. Abamamyi dore barateye mw'iyi minsi. Kose biba ahubwo nyine ni umuntu wari wampaye pase ku cyana cya perezida nyine, eh? Yambwiye ngo ni uwa perezida, niba ari uwa perezida w'amagare nta simbizi. Ngo ni uwa perezida wa repubulika. Yewe, ndi kumva noneho ngo yashashe. Eee, ndi kumva wamuma tukavugana noneho aho bigeze. Nuze muramfunga ngize ute? Eh? Se kuba nabonye nimero z'umuntu nkamuhamagara ni ibyo byatuma muvuga ngo murankatira imyaka 52 ko ubuze nsigaje ngahe ngo mpfe? Eh? Kadata we, eh, mumbabarire. Aya sha, natebyaga. Nimushake muzamfunga imyaka 52, n'itariyo narayifunzwe. Maze ingahe se mfunzwe? Senga ubuzima bwo mu bukene si burutwa na gereza sikigariwe. Hanze kumva weho nta gahunda ufite. Mperezo umukobwa wa perezida tuvugane, niwe nshaka kuvugana nawe. Kunyumvira di, niwe waba ufite amapeta angahe kunkangisha gufunga ze gufunga ibiki? Eh, ntaribonye rero ngo abana bo mu bakene ngo ntabwo tuzatereta ngo abana bo mu bakire ndamutereta mpaka sikego mwigize mushake mu mfunga, ariko namuterese weho umwana wakuriye ahantu bakoresha miliyoni 6 mu kwezi zo guhaha gusa, urumva wamwiteza wa kintu kuri generali na bene wanyu. Nimushake mu mfunge, rebe ko muzambona. Nimushake mu mfunge sikigari ibyo mwigize. Eh? Hayata, ntabwo duturiye umuhanda, ntabwo panda gare yahagera da. Eh? Mushaka kumfunga, sinzi niba mwambona. Eh? Ntuze ko bari kunkomangira, uwo ninda kandi? Yega data we, baranjyana, izina ry'Imana.